Yes, ni kuri Yesu ni Byose TV. Amahoro y'Imana abane namwe. Ndabasuhuje, mugire igitondo cyiza. Ababaye mwihangane, bari mu byago no kuba mwihangane, n'abari mu munezero nyine mugubwe neza. Nuko isi imeze, nuko ibintu bihora bisimburana, ariko nawe uri mu bibazo ihangane, siko bizahora kuba mutegereza. Yesu ashimwe. Reka dusangire ijambo ry'umunsi. Abaheburayo ibice 9, ibice 10, umurongo wa 39, haravuze ngo: "Ariko twebwe ntidufite gusubira inyuma kugira ngo tuzarimbuke, ahubwo dufite gukomeza kugira ngo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu." Yesu ashimwe cyane. Gira kwizera uzakize ubugingo bwawe. Nta mpamvu yo gusubira inyuma ngo urimbuke, nta mpamvu yo gusubira inyuma ngo ujye mu byaha, ujye mu byo wahozemo. No, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu. Rero Yesu abahe umugisha. Kiza ubugingo bwawe, haracyari kare. Abaheburayo 10:39: "Twebwe ntidufite gusubira inyuma kugira ngo tuzarimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu." Mugubwe neza rero, amani n'abandi namwe, kandi ndabakunda cyane. Shalom, naho ubutaha.